ufite inkunga y'abantu biyoroheje ariko abantu bapfiriye mu cyubahiro nta shimana izabafasha imana irashaka kwabamusenga biyoroshya nayo ikabatera inkunga yo gukubita ibya bingiriye batazi uko byaje muvuge ngo amen nigeze kumwicaza ndamubwira nti ariko mada ubona navamo umuntu w'umugabo ubona navamo umugabo mwiza ndamutse mbonye agafaranga arambwira ati waba mwiza ariko kandi mvuga neza ubwo ushatse kuvuga iki arambwira ati nanjye nyoberwaga ibintu bagamo ejo waje ngo imana yakubwiye ejo bundi ngo yakubwiye ejo ngo yakubwiye kandi wagera aha ugatangira kunyambarira ikabutura maze imbere y'imana arayibwira ngo witeka ndemere ko narangaye aba bagidiyoni nkabasezeranye ariko nta kintu wabikwaho imana iramubwira ngo yosuwa nabonye ko warangaye ariko ntabwo nagutererana arabakubita ku rwego ngo yabakubise n'imana nayo ngo aho yicaye ikaza iravuga ngo komera rata mwana yosuwa iyo gahunda nanjye nayishakaga nabishakaga gukubita ababisha nabishakaga kugutera inkunga nabishakaga kugutiza amaboko nabishakaga kukurengera nabishakaga nabonye ko wemeye intege nke zawe nanjye nabishakaga igihe tugezemo ni igihe cyo kubaza imana icyerekezo cy'urugendo kugira ngo ejo tutazayoba kandi twari twaratangiye twatangiye neza tugasoza nabi ariko data atugiriye inama ngo twemere aho twagize intege nkeya data afite imbaraga zisohora ibyinjiye tutazi uko byinjiye muvuge ngo amen na dosiye nimwe ya kunanira mana ihute na dosiye nimwe ya kunanira mana na dosiye nimwe ya kunanira mana dusome ijambo ry'imana nini odanse koshalane deo dusome abacamanza dusome abacamanza ibice nyegera papa abacamanza dusome ibice 14 hanyuma dusome no y'umurongo wa 14 tugeze ku murongo wa 19 abacamanza abacamanza ibice 14 dusome uyu murongo wa 14 tugeze kuwa 19 tugende muri icyo gitabo cy'abacamanza bice 14 murongo 14 n'ubundi kugeza 19 kadusome niba twahageze arababwira ati mu muryi havuyemo ibyo kurya kandi mu munyambaraga havuyemo uburyohe nuko bamara iminsi itatu badashobora kugisobanura maze ku munsi wa karindwi babwira muka Samusoni bati nakagaka nashakaga kuwa kangahe yase kuwa kangahe yesi babwira muka Samusoni bati shuka umugabo wawe adusobanurire icyo gisakuzo tutagutwika tugatwika n'urugo rwa so mwaduhamagariye kutugira abatindi siko biri nuko muka Samusoni amuririra imbere aramubwira ati uranyanze ayiwe umva sha umva kwirizwa sha umva kwirizwa uranyanze ntumunze ngwarizwa abantu uranyanze
washakuje bene wacu ntukimbwire. Samusoni aramubwira ati sinabibwiye data na mama none mbikubwire. Arangiza iyo minsi irindwi amuririra imbere bakiri mu bukwe, maze ku munsi wa karindwi arabimubwira. Agirate ayo mwamfashe mwaka ngo agirate kuko yari amurembeje. Nawe abwira bene wabo icyo gisakuzo. Nuko uwo munsi wa karindwi izuba ritararenga, abanyamudugudu baramubwira bati niki cyarusha ubuki kuryoha, kandi niki cyarusha intare imbaraga? Nawe arababwira ati iyaba mutahingishije ishashi yanjye ntimubamwishe igisakuzo cyanjye. Nuko umwuka w'Uwiteka amuzaho cyane, aramanuka ajya muri Ashikeroni yicamo abantu 30 abatuza imyambaro yabo kandi aha imyenda yo gukuranwa abisha igisakuzo cye. Ararakara cyane arazamuka ajya kwa se. Dusome ijambo ry'Imana muri Yosuwa. Dusome ijambo ry'Imana muri Yosuwa ibice 10 dusome n'umurongo wa 6. Yosuwa ibice 10 dusome n'umurongo wa 6. Twasubiye imbere gatoya gice cya 10 cya Yosuwa ku murongo wa 6. Ndibwira ko ari hafi twagezeyo, reka dusome. Nuko abagibiyoni batuma kuri Yosuwa mu ngerero z'igirugari bati ntuhemukire abagaragu bawe, uzamuke n'ingoga uze utuvune uturengere, kuko abami bose b'Abamori bo mu misozi miremire bateraniye hamwe kudutera. Nuko Yosuwa ahagurukana n'ingabo zose z'abintwari bakomeye bose bava i Girugari. Uwiteka abwira Yosuwa ati ntubatinye kuko mbakugabije, nta muntu wo muri bo uzaguhagarara imbere. Mana ishimwe. Maze Yosuwa abatungukiraho vuba kuko yaje ijoro ryose avuye i Girugari. Uwiteka batataniza imbere y'Abisiraheli babikira i Gibeyoni, barabatikiza babirukanira mu nzira izamuka ijya i Pitihoroni, barabanesha babageza muri Azeka n'i Makeda. Nuko bagihunga Abisiraheli bamanukira i Batihoroni, Uwiteka amanura amabuye manini y'urubura avuye mu ijuru agenda bahondagura, barinda bagera muri Azeka. Nuko barapfa abishwe n'urubura barutagabo Abisirayeli bicishije inkota. Amen. Umfeje dusomere ijambo rimwe riri muri Hosea 14 murongo wa 5, dusimbuke dusome n'uw'icumi hanyuma mbaganirize dusenge. Yo twagiye mu bahanuzi bato muri Hosea. Hosea 14 yego igice cya nyuma cyaho ni page 845 gice cya 14 murongo wa 5 murongo wa 5 dusimbuke dusome n'uwa nyuma. Haravuga ngo nzakiza gusubira inyuma kwabo. Nzabakiza gusubira inyuma kwabo. Nzabakunda urukundo rutagabanyije. Mama. Kuko uburakari nabumukuyeho. Murongo wa 10. Uzi ubwenge wese niwe uzitegereza ibyo. Uwitonda wese niwe uzabimenya. Kuko inzira z'Uwiteka zitunganye. Kandi abakiranutsi bazazigenderamo. Ariko abacumura bazazigwamo. Imana itugirire neza.
nimwihangane munyikirize amena mbagirire umugisha mwokabyara mwe amena yo nyagasani ndagira ngo tuganire ijambo rivuga ngo emera intege nke zawe emera imana igukubitira ibyakwinjira utazi uko byinjije emera intege nke zawe imana ikubita ibyakwinjiriye utazi uko kandi muze kumfasha mumfashe uwigisha agabana nu ubwo bisobanuye ko nanjye ari cyo kinzanya muvuge ngo amen haleluya abari hano mu nyumbe haleluya duhereye ku ikorasi ivuga ngo nta dosiye n'imwe yakunanira mana umuntu wese waje gusenga ategetswe kwemera aho yagize intege nkeya imbaraga zikubita ibyatwinjiriye data ari nazo tuvuge ngo amen ndikumva muraza kwihangana imana yahamagaye abize ihamagara n'abatarize yahamagara abakiri ihamagara n'abakene ariko bose iyo bavuga neza umwami ntacu babitwaye aherutse kuririmba aravuga ngo bihense ngo witeka aravuga ngo bintarura mu mpagarara ngo nicire aho datari aravuga ngo muganyire ibyo nkenye byose aravuga ngo mu bihe by'umubabaro aravuga ngo bimpumuriza umutima aravuga ngo tsinda ubukana bw'umwanzi mu bihe byiza byo gusenga mu bihe byiza nimunyikirize sheri mu bihe byiza narabwe niyo fa mu bihe byiza byo gusenga ariko ndashaka ngo muze kwemera intege nke twagize tubwire umwami agira ibintu adukubitira byaje tutazi uko byaje niba ko mashara bw'imana muyongere nta kibazo aleluya nimwongere gake aleluya mu minsi yashize nigeze nje gusengera umuntu turasenga usenga uburyo bwose twaraye twicaye hanze twasenze turi mu nzu nyagasani twasenze tujyamye munsi y'intuza tujyama hehe mureke mbabwire kano kantu nibikunanira gusenga uzigendere abasenga baracahaje gukizwa nubona byanze wigenda uburakariye imana byakunaniye ariko abandi barakomeje turasenga yari afite umwana wa mbere abantu bamukoraho ubufindo ava mu ishuri wa kabiri nawe agiye ku ishuri arasara nawe bamuzana yasaze arampamagara aho ngaho tubere na ko dukorana nayo ko ntari umupagane none harakurikiraho iki ikirakurikiraho ni ikihe nako abantu bari kungira inama
ngo nanje nje guteza iheme uyu muntu unzengereze urangiriye he nama ndi musekure cyangwa nkomeje tsenje ndabumva nti mwene da wigwana nka basivile warabaye bukoma wigwana nka basivile warabaye bukoma ejera twengere dushize hasi muvuge ngo amena nari mfashijwe munyikirize amena twengere dushirize hasi tubwire imana ibyatwinjiriye tutazi uko byagize gute uko byinjiye na dosiye n'imwe yananira imana muvuge ngo amena turasenga turasenga yaramaze igihe kirekire yarasenze twarasenze twagiye nefiriya inzira zikigendwa kandi icyo nkundiriye imana ibaga iri kukubwira ngo ndi kumwe nawe wagera mu rugo ugasanga yasaze kakubwira ngo ndi kumwe na utese ko yasaze iti ntago bikureba komeza gahunda reka mvuge duke nazaga ndasenga nkabwira imana ngo mana uzambabarire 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 marisori nazakizwe nigeze kumwicaza ndamubwira nti ariko mada ubona navamo umuntu w'umugabo ubona navamo umugabo mwiza ndamutse mbonye agafaranga arambwira ati waba mwiza ariko kandi avuga neza ubwo ushatse kuvuga iki arambwira ati nanjye nyoberwaga ibintu bagamo ejo waje ngo imana yakubwiye ejo bundi ngo yakubwiye ejo ngo yakubwiye kandi wagera aha ugatangira kunyambarira ikabutura none iyo muvugana ntabwo ikora ntabwo numva mada ishobora kutaza none ariko nubwo itinze ariko izaza nubwo itaje none ariko izagira gute izaza muvuge ngo amen ariko gutinda kwayo ntabwo ari igisobanuro ko itazaza guma mu masengesho hari abantu banyumvise imana ibampere umugisha umva ukuntu abantu baneguye winteshe umutwe mu mahanga yose uyubaha agakora ubwo gukiranuka iramwene tuvuge ngo amena mwongere gake amena abari hano haleluya sobeba dusomye ijambo ry'imana ni samusoni ni umuhungu witwa samusoni ni umuhungu witwa soni umuhungu witwa soni samusoni umunyembaraga umunyamaboko wakubisa abafilisitiya akabazengereza umuyobeyeho wese akamudiha werekejeyo akamusekura nimuntize amatwi mbaganirize senge aramamara agera ku rwego abafilisitiya bamutinya amahanga aramutinya ariko ngo agere imbere y'ingutiya ingute iramutinyuka amavuta iragamena imana imfashe mu nyumve uzi ko twaje twambaye bodaboda zidasa ariko amavuta kuri tere kagahangana n'icyaha kandi bikemera none amagote gaje none za muri gukandagira ibintu bijyanye n'ibinyabiziga none ama mujyanye mu bitanda
rishushaga umuriri ya mwiyoroshe ikirago mwari mutunze imbaraga ikinesha none mu ntuzo shaho I'm sorry twigeze kuba mu buzima twigeze kuba mu buzima tumese imyenda ugafata intobo intobo karemba abamucaro nibo bazizi ukazinga mu mwenda ugafata isarabwaya ugahonda hanyuma warangiza ukamesa nta gasabune none amavuta g'ubwoko bwose gaje muhita mudefiriza murahari ko mutanyikiriza haleluya yemwe abanyumva haleluya emeri intege nke zawe imana igukubitire ibyakwinjiriye utazi uko byagize gute uko byaje kandi byarinjiye biragusenyera ariko data arashaka kongera kukubaka muri iri teraniro kandi nakubaka uraba wubakitse muvuge ngo amen uraba wubakitse karabanza kwemera Samusoni sapa mwene rusiba ndewe iri jambo dusomye uyu muhungu ni Samusoni wari umaze kubasakuza igisakuzo baragishaka barakibura ngo bahita bigira inama ni munyumve nsenge bahita bigira inama baramubwira ngo begera umugore we baramubwira ngo genda usukashuke uyu muhungu aze kukubwira ibisobanuro by'iki gisakuzo mwaramwegera imana ifashe ende kadobe baramwegera ijambo rya mbere ngo aririza agira ate uzikuje kubona ukabona umuntu aranyombotse kandi ubwo ngo arashakaho ari kugucekera ngo arebe ukuntu mwazaryamana ntabwo njye niba unkundaga kuko niba kugushaka ko tuzakora ubukwe shanwe niba ashaka ubukwe niba ashaka ubukwe arashaka ngo mu bijye bidasengeye urumva bizabagwa amahoro ngo ararira bibiliya yavuze ngo ararira Samusoni aracekeka arihangana aracekeka buracarongera ararira Samusoni arihangana aracekeka ku munsi wa gatatu arongera ararira mureke mabwire umuntu wese ushaka kukugusha iyo shitani yaje gushaka ubugingo bwawe ntabwo arambirwa ahora aza ariko n'umwuka nawe arahari ngo atugire inama muvuge ngo amen mwongere gakeya amen ya mbararira bibiliya yavuze ngo nk'umuruko kwirizwa ngo Samusoni ngo ageze aho ngo aremera aracogora aramusobanurira hari abantu banyumvise murabo neza haririzwa njye n'utama sinzagushakira akazi muri iyi biro ninjye ukoramo komeza komeza barakaguha mu gitondo ariko nawe ejo hazaza undi ukurusha ikimera ngwararirarawera muruko kwiriza Samusoni aracogora arabivuga imana irashaka ngo muri iri teraniro aho wacogoreye aho wananiriwe aho watereye inzira aho watereye icyerekezo ibyakuririye ibyakuzanye ibyakugushije data arashaka kubikubitira
muri iteraniro ugataha nitsinzi muvuge ngo amen nimwongere munyikirize senge amen kwasomye inkuru z'uyu mugabo witwa Yosua wakoranye nayo babana n'Imana akorana nayo ku rwego akubita abami arabanoza mu mahanga yose agira ubwoba abantu barikanga bakabwira mugenzi ati niba uteye Yosua ntago nakunda akoranaga n'Imana Yosua ngo mu gitondo Bibiliya yavuze hepfo Bibiliya yavuze ngo abitwa abagibiyoni ngo bahindura sisiteme uwo mwicariye mu mbere ngo shetani yahinduye gahunda nawe hindura isengesho hindura isengesho shitani yahinduye gahunda ngo afate ibigabo ngo afate abagabo b'abaturanyi ngo bahafi ngo bahafi ngo baricara n'abaraganira baravuga ngo uyu muhungu yose watwazamufata dute ngo muri iyo nama ngo biga ubwenge ibintu byo kugwana ndabizi uvuze ati nzobye ibyo kugwana ndabizi ngo ndatoya havi wihubuka usibye nawe hari n'abandi yakubise bakurenze ngo havamo umwe atanga igitekerezo aravuga ati njye mfite igitekerezo kimeze gutya nimumfashe muduhe imitsima mudushakire imitsima muyituzanire hanyuma mudushakire ingenda bishaje turashaka iki turashaka kwiyoberanya tukajya kwa Yosua tuzamufata bya azi uko byaje ariko data ari hano ngo adukubitire byinjiye nako nashakaga ngo ibihungu bihita bishaka ngo ibyenda bishaje bikubitamo ibikwata bishaje ngo naho nibyo hafi aho ngaho ngo biraza ngo birinjira ngo bigere kwa Yosua Yosua arabitegereza arabaza ngo muri abahe baramubwira ngo turi guturuka mu gihugu cya kure cya nimunyikirize nsengesheri cya naho nibyo hafi aho ngaho byahinduye sisiteme ngo biraza Yosua akora ikosa ngo jyoko baramubwira amagambo abiri baramubwira ngo turashaka mudusezeranye isezerano ry'amahoro kutazatwica kutazatugirira nabi kutazadukoraho maze udusezere ngo Yosua yari asanzwe asenga yari asanzwe ayibaza yari asanzwe ayigisha inama yari asanzwe ayihendahenda ngo arangije ngo reyoni ngo ibyo bitsima byaguye hirya ngo byaguye uruhumbu ngo yemezwa n'imitsima n'ibipantaro n'ibikweto bishaje adasobanuje uwiteka ngo aravuga ati nimwiyinjirire sha banza abantu banyumvise umuntu yashaka kwinjira muri korari tukabanza twabaza imana reka mbivuge none ibyo kwirirwa tubaza imana nta mwanya bifitiwe nashaka mfite abagore babiri apfa kuba afite aririmba neza kandi ndabakunda namwe mugeze ahanga muhita mutunoza mu mutwe kugira ngo byumvikane wera aleluya bati icara ririmba imbere sha tuzabahabya abasivire batazi imiririmbire y'ikigali muhirikiyemo umusivire ni boraze murahari muraho neza haleluya nimunyikize senge haleluya igihe tugezemo
nigihe cyo kubaza imana icyerekezo cy'urugendo kugira ngo ejo tutazayoba kandi twari twaratangiye twatangiye neza tugasoza nabi ariko data atugiriye inama ngo twemere aho twagize intege nkeya data afite imbaraga zisohora ibyinjiye tutazi uko byinjiye muvuge ngo ama yego rata Yosuwa ngo arabinjiza ngo bashyira ahantu icyo bakubise kuntuza uwo wateretse kuntuza kuri depo y'ibiryo ngo yahagera akabwira bene waba tumva mwana ninjiye uri ku mutsima mubwire bene wacu bose baza are salam bamwe bene ibiryo ntibabacongeye kubona ibiryo kubera ko hageze ikindi kijyama are salama ngo baragenda baranoga bararunyanyagiza ubakubise ku gafaranga vuga ati amafaranga ntagantuza garaje kwantuza garaje kwantuza mwebwe mwemwihanganye ngo yose waza gukanguka aza gukanguka abahungu bamufatanye sisiteme ariko namukunze mwaje imbere y'imana muvuge ngo amena senge munyikirize senge ama mwaje imbere y'imana arayibwira ngo witeka nemere ko narangaye aba bagibiyoni nkabasezeranye ariko nta kintu wabikoraho imana iramubwira ngo yosuwa nabonye ko warangaye ariko ntabwo nagutererana muri aya materaniro data yongere akwibuke nibyo wararangaye nibyo wararangaye birakwinjirira ariko data yibuke amasengesho wasenze agukize ibyakwinjiriye utazi uko byinjije niba muhari muvuge ngo ama twongere gake ama mu gitondo aba bami ngo baramutera bamuteye basanga aherutse imbere yayo nimuvuge ngo amena ntabwo ndabona amaboko yanyu amena ndabafa yego amena yo ngo arangije yegera imana aha twasomye ngo yarayegeye arayibaza ngo none nintera biragenda gute iramubwira ngo yosuwa mwana wanjye ijambo rya mbere bateye ubwoba ariko kandi ndabakugabiza nimunyikirize we nimunyikirize bateye ariko ndaba hanyuma ihita imugira n'inama iramubwira ngo ubekerubete ubazenguruke hanyuma ubagweho ubatunguye ngo araryumva yumva niyo irivuze aravuga ati aha yesi ngo akoresha sisiteme uwiteka amuhaye ngo aranyomboka abaca ruguru ngo abahingukiraho bibiliya yavuze ngo arabakubita agira ati arabakubita ku rwego ngo yabakubise n'imana nayo ngo aho yicaye ikaza iravuga ngo komera rata mwana yosuwa iyo gahunda nanjye nabishakaga gukubita ababisha nabishakaga kugutera inkunga nabishakaga kugutiza amaboko nabishakaga kukurengera nabishakaga nabonye ko wemeye intege nke zawe nanjye nabishakaga ngo ijuru nimuvuge ngo ame bibiliya yavuze ngo ijuru rimanura amabuye ntabwo ite ndabona ntabwo wabirangiza ibi binyagwa ni byinshi ntabwo wabimara reka ngo we sapoti ngo imanura amabuye uwaritikuye mu mutwe akabwira mugenzi ati ndapfuye sha bati bigenze gute atibuye bati iki atibuye
simu yenu umuhepo ati buye yewe batirivuyazi ati niyera niyera mijuru nisi ije kugwanirira abakiranutsi niyeramye ijuru nisi imanutse mitabare abera muvuge wana nimureka dusenge mureka dusenge Yosuwa atahana insinzi aja kubwira bene se arabwa ati Imana idukijije umwako uwo mwicaranye mumbwire ngo Imana igukize umwako gwa kwinjiriye ndagira ngo dusenge ndagira ngo dusenge twasomye ijambo ryavuze ngo kandi nzabakiza gusubira inyuma kandi nzabakiza rwose kandi nzabakiza tu rwose Nebe mera nzabakiza ndashaka gusenga sa nuwemera iyoroshe mwana iyoroshe nubundi bararaga barakuniga iyoroshe kane yemwe bateranye imana ifite inkunga y'abantu biyoroheje ariko abantu bapfiriye mu cyubahiro nta shimani zabafasha imana irashaka kwabamusenga biyoroshya nayo ikabatera inkunga yo gukubita ibyabinjiriye batazi uko byaje mu buge ngo amen bagira ngo dusenge imana nkinginge muri aya materaniro wongere ureba ahantu wagize intege nkeya maze umukiza afite gahunda yo kugukubitira ibyo bintu byakuvogereye